Amafaranga ndaza kubikemura muri izi minsi, ndaboherereza. Ku kazi biri kwanga, ntibikunda amana, leta mbigukorera nta byatanga. Hasi. Bimeze gute? Njyewe byakomeje kwanga man, nabaye gukomeza kuba bikoba. Nsanze man byabaye danger tu. Umuntu yakobanye nahakumva ibintu bitabaye. Gute? Sinari kubizi. Sha, nawe ibintu usigaye ukora ndabyo mwana. Iki sinzi ndakora man. Reba ukuntu umuntu aba yagutegereje ukamara iminsi 3 utari kuzubura, uvuge ko umuntu ari gukora wenyine aba ari gufata iki? Ibintu sikanze ubwira, sibyo? Kubizi amafaranga ndimo abantu, sibyo? Amumva nyine. Amadendo ni nisha kandi abisi nabwo dukine deal za nyazo, urabyanga, wigira idari ushaka. Izi deal wari ukumbwira dukine, ziriya deal uko nabonye zitacamora. Zidacamo. Nabonye zitacamora. Sibyo? Ukirangiza kwiga amashuri, mama wawe yakuguriye imashini, ndaza turafatanya dukora. Tumaze imyaka 3 dukora, nta kintu twari twigezaho, nta n'atanu twari twinjiza. Si ukuberaho. Ukoresheje iki? Ariko wakwiye gukorera desa 200, 300, ubwo ayo mafaranga azavamo. Nuko dushake uburyo twabona amafaranga. Nubwo tubishake gute? Duteke imitwe. Tubishake gute? Duteke imitwe. Nyine ni gute twateka imitwe? Birata. Nyine. Amafaranga ya Nyine urabona, sibyo? Wowe ngiye kubwira. Agabanye volume gato numva. Mumbwire. Mbo tugiye kubwira wa musoni wo muri isanze. Witwa nde? Mbo. Bwira ambe gahunda menye. Ngiye kumubwira agenda ari kubona muri karitsiye, urumva? Agenda ari kuvuga ko ibiciro kwa DJ Mikoba babigabanye, kari makeya gusa, sibyo? Sinavuga ko babirangije ngo inyungu biri kandi ukumva Ugira biri? twabigabanyije. Icyo cy'inyungu rero nicyo ngiye ko tuvuga. Namara kugeza umukiriya hano, uwo yazana wose, aba ari umwe, aba ari babiri, nzi ko turamukora amafaranga gafate nyumva nyewe nyizera. Nagera hano sinashobora kwitwaho igicucu man. Nyine ngaho. Kora ibintu biri sérieux man, wizurura. Tangiye kundakaza rero mwana. Oya, ndanga ari ukurakaza man, sibyo? Gabanya marishe, sibyo? Nyine mbwira. Ndabizi uruka no kugura isabune, imbaraga zirakwishe. DJ ubwira ngo imbaraga sura wari wamubona. Atahaba urumva umupira na uturebye nabura imbaraga. Uko bakongoza. Hmm? Uko bakongoza ngo badije bafite imbaraga. Man, dukora ibintu bifite gahunda, mwabyo kumbwira imbaraga sa ndawazi gusa uri iki ku buryo utabura imbaraga? Siko no kwa perezida wasanga zina ni ahantu Zinyuze. Utagira ni perezida w'igihugu, ni perezida w'u Rwanda nakubwira. Mbo noneho uva ko tugiye kubikora none, agiye kugenda avuga ati indirimbo imwe yari amafaranga 500, noneho ibiciro bayamananiye bayigejeje ku giciro cya 50, urumva? Noneho namara kumugeza hano araba yamwijeje ko indirimbo imwe ari 50 kandi tukanamwongeza. Namara kugera aha ngaha ndamubwira ko tuba tuvuga turete twikara twanaraka, tubwire ko asanze bonus irangiye. Yeweho ihutishe gusha ku ntego ndakira. Turete tumubwira ko ibiciro byuriye, kasanze byuriye. Aho umutima muhamagara idacamo biba bikureba ndakunda. Ahubwo se kanze ndebe. Yego, ngorera akaduke twane ngatubona. Kanze ndebe nimero zacu ngo uhite tubangura twasihutisha ibintu. Wabikora. Kora umbwire. Allo, bimeze bite wa kizambu? Beethoven, ni Beethoven turavuga hasi. Sha man, ni DJ Mikoba man, hano ruguru Musanze. Sha man, waba uri hafi man ngo urangire utuntu turi kwinjiza amafaranga menshi cyane? Ute ngo urangire ikirori. Gira faster faster, nyaruka man, bitunzanga hano muri studio man. Shawe se ubukwe ko ari hatari, ko amafaranga yabaye makeya mwa? Amafaranga aba yabaye ikibazo rwose, ibintu ni danger kabisa. Buriya sinzi ukuntu umuntu aba ari bubigenze, kandi ndabona bwegereje. Buretse gato mbanze mvugishe uyu muntu. Umeze ute? Iri guca amase. Umva gake gake. Mbese ubu uri kugenzwa n'iki kandi noneho ra? Uri kugenzwa n'iki? Ndano kunyakira ngo ndi kugenzwa n'iki? Mwakire. Mwakire. Namuna gani? Namuna gani? Ahubwo se. Tumufite ubukwe. Ndikubona ibyo byagushuhije. Sha, umva byantesheje umutwe. Indirimbo zo mu bukwe zo gucurangira abashitsi murazifite se? Aya ntazo. Ntazo. Indirimbo ntazo. Umva nyine twumvikane. Hari agasitudiyo nzi hariya epfo kwa Mikoba urumva? Igiciro ni ngicyo umuneke. Indirimbo imwe bakakishyura indirimbo imwe bakakongeza indi. Bibaho se? Bibaho cyane, ndi kukubwira ibitabaho. Ahandi tuguraga indirimbo zigera mu 10 ntibanatwongeze noneho. Poromosiyo irahari, hari icyo bita poromosiyo. Indirimbo imwe bakakongeza indi. Ikihe kibazo? Tugende tujye kwa Naje basaza. Wageze Kizura ko waje neza neza wageze isoko y'ivumbuye. Itabi ry'imana. Aba nawe ushaka wenda mwari kugira ngo Moses dore guca gusa. Iraca. Urikora. Ugucokoza mwe. Watawukera kumakuwa. Ha. Uri bitaveni. Nzira kugenda. Guca mu mwana. Natwe hano ku kazi bazanze. Ibintu hano ku kazi bazanze ndahashaka. Tusigaye muri hano mwa. Narakinye. Umugore n'icupa. Mufite n'icyuma. Yumva reka mugabane ikibazo cy'amazi. Nicyo kugira. Mbo. Noneho uzi ikintu cyo niyo ngwakumye. Urabizi ko ibintu bisigaye byanze mu kazi. Abakiriya babaye inzozi. Kandi bizori kamujyana umusani uri gucanganya. Ntabwo wabura umuntu wahita utuzanira tumukorere ubufiro dukubite tubanga. Iyi karitsiye hano ni iyaje mwana mbwira ikibazo. Icyo nagize muze twumvikane ibiciro. Cyo nguhereza akazi. Yakubwira ati? Yakubwira ati? No kujakira abakiriya. Bakiriya. Ndabizi birakugora ariko nyine wari kimwe. Ngenda kiro afasa amafaranga se. Birangora gute? Twagiye. Ndasakunde. Ndasakunde. Mbona ukunjakira umuntu twamenera ahangaha. Kumena. Kumena. Ukandaba ngicacu mu bakiriya. Ara kwa mabere tuzi ko afite ubukwe. Cyo kumena. Kumena. Ikinyarwanda. Mu kumutuburira. Akari kose se. Ariko kumena na nyoko nyine. Nuzi ngo yera amafaranga. Amafaranga ahubwo gushaka. Mbese nje ikintu mushaka mukubazanira umukiriya akagera hano mukamuha indirimbo. Yabaje gukoresha video. Yabaje Video ni 5000 umva ni igiciro nk'icy'umuntu. Video kwikoresha ni 5000 kandi abizanye amafaranga muramba ngahe? Amafaranga yo gukubita inoti y'igiciro cya 5000. Kutubamba sifeje? Ahubwo ntushaka ubujyemo intango yawe ikavanga. 50. 50 murakurengeza mu mirongo. Basi tarumve gutanyina. 50 ni 1000 ni igice. Ni igice. Musazira. Mbanzanira abakiriya mu 50. Ntabwo nanjye mfite kano gasitidiyo. Ako kazi roge gakora mwana. Amane nawe umva nawe umutuzi. Ejo urafata umuntu umusuzugure wagira ngo nazana ibintu by'ubushiti man. Nese uzi ko uzi ko amafaranga yakura. Murambaga. 50. Nese umunsi nibira nzanye banga. Nawe ubwo ndari. Baragwa inoti y'igihumbi. Nimuteye shaka ugende. 20. Ngenda bazanira umuntu caca nacyo kwa mabiri. Gifite ubukwe urumva? Gifite ubukwe. Aza afite indirimbo zo mu bukwe ngize ubimana. Nawe ndabwira ati ndashira mu turu tudukojo. Ubona amafaranga nanje mwumve. Uzamfanje yo kuri. Inoti y'itanu kubita ibintu bangwe. Nanone turi kuvugana gute? Tuzi nimba binarakunda. Umva rero. Jewe ndamubwira amafaranga araba. Murambereza kimwe cya gatatu. Yego? Nabanga 500, ndonga 500. Hano se washize iki? Naye ndari ndamubwira make. Oya wishe uko wanye ibintu mwana sibyo? Dore isura iri kukurangirana. Wakumva umuntu niba ari kuvuga kora amafaranga bangutse. Kaze ngo rero amafaranga kamubazanire. Icyari ndi mu rukwemera. Cyari? Eh. Ndaje. Cyangwa se.